ahasaga n'amakuru ka 16 n'uwo mwanya mwiza mumenyereye bageze biganiro bitandukanye kuko nanjye bafate uwo gira ntikirunze kandi kwirinda biruta kwivuza. Nakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeza gushima abantu ukomeza kubana natwe buri gihe uko dushyizeho videwo ukatugaragariza yuko muri kumwe natwe. Abo ni abantu bakora subscribe, abantu bakora like, abantu bakora share, by'umwihariko ariko abantu mukunda kutubaza ibibazo kugira ngo tubashe kugira ibindi tubafashe cyangwa se ibindi bintu bituma Imana mwese ikomeze kubahumuriza kandi nsuhuza n'abantu bashyashya mukomeza kuza ukuri karibu sana. Turakomeje mu byigisho tumaze iminsi turimo ku bibazo by'ubuzima by'umwihariko by'abadamu, ariko hari ikibazo gikomeye cyane umugabo umwe yambajije kugira ngo umufashe, ariko numvaga nta bufasha bushoboka. Ariko icyigisho ngiye kwigisha n'undi wese ufite ikibazo nk'icyo ngicyo arabasha gusobanukirwa. Hari abagabo bamwe na bamwe bajye bagira ikibazo bakagira kompleksi bitewe n'ibintu bareba mu mapornografi. Muri iyi filime pornografi usanga bigaragara neza yuko hari ibintu bikorwa kugira ngo umugabo agire inkoni y'ibyishimo ndende cyangwa se nini, haba ari ibiyobyabwenge banywa. Ariko ahangaha tugiye kuvuga muri makeya ikintu cy'ingenzi: ese inkoni y'ibyishimo ndende cyangwa se nini hari ikintu byongera mu munezero umugore mu gikorwa cy'urukundo baba barimo n'uwo bashakanye cyangwa se n'umugabo we? Hari ikintu bimaze? Hari ikintu byongera? Tugiye kwifashisha abahanga by'umwihariko Dr. Gilbert Bourjaudet mu bushakashatsi yagiye akora. Turanareba noneho na Pasteur Umukristo, Pasteur Marcelo Tunasi wo mu itorero cyangwa se muri Eglise Compassion. Hari ikintu byagiye babivugaho uburyo nabashe kumva ngiye kuyango tubivugeho. Nawe ariko unyandikiye muri comment umbwira uti ahubwo bigomba kumera gutya. Tugiye kurebera hamwe ese umugabo ufite inkoni y'ibyishimo ya santimetero 8, 15, 20, 23 ese ubwo burebure cyangwa se umubyimba iyo twita circonference mu Gifaransa hari ikintu byongera mu byishimo by'umudamu? Mu bushakashatsi bwagiye bukorwa umugabo uri normale cyangwa ufite taille moyenne y'inkoni y'ibyishimo ibigera kuri santimetero 9.16 mu burebure, ariko mu mubyimba cyangwa se circonference akaba afite santimetero 9.31. Mu gihe cyo gutera akabariro inkoni y'ibyishimo ibasha kuba ndende ikabasha no kuba nini bitewe n'iki? N'amaraso agenda yakwiriye uwo mwanya w'ibanga w'umugabo. Ubwo bivuze rero ngo taille moyenne cyangwa se uburebure moyenne muri rusange ku mugabo uri muri icyo gikorwa cyo gutera akabariro ni santimetero 13.12. Noneho umubyimba cyangwa se circonference ikaba ari santimetero 11.36. umuntu mbese muri rusange ubushakashatsi bwakozwe mu bagabo bapimwe n'ibi bigero, ariko hakaboneka n'abandi bagabo bita ko bafite inkoni y'ibyishimo nto cyane. Iyo batari mu gikorwa baba bafite santimetero 3, noneho baba bagiye mu gikorwa ikabasha kujya kuri santimetero hafi 6. Abo ngabo nibo bafite ikibazo, ariko abandi bose batari muri iki kino kigero urebye nta kibazo navuga bafite. Abadamu noneho rero birigaragara neza yuko kuva kuri orifice vaginal cyangwa se ku mwinjiro umwanya w'ibanga afite santimetero kuva kuri 7 kugera ku 9. Kandi nanone tuzirikare neza yuko ibice byumva cyangwa se ibice bibasha kune kugira ibyishimo ku mudamu ni ibice byegereye orifice vaginal cyangwa se hafi kuri santimetero 2, 3, 4 se winjira cyangwa se n'ibice byo hanze. Ubwo rero bishatse kuvuga ngo ku mugabo wari wese ufite ikibazo ku mwanya ngo
inkoni y'ibyishimo yo ni ngufiya, ni ntoya, nagira ngo mwibuke neza yuko icy'ingenzi si uburebure, icy'ingenzi si ubunini, ariko icy'ingenzi ni ukumenya gukoresha iki iyo nkoni y'ibyishimo. Kuko haba n'igihe waba ufite iyiri normale kuri za santimetero 16, noneho ukananirwa no kumenya ahantu umudamu ari bubashe kunezerwa, ubimenye urumva ko nta kintu biba bimaze. Ubwo rero bishatse kuvuga neza yuko ni ngombwa yuko complexes zibasha gushira. Ubundi buriya ubirebye neza, Imana iremwa umugabo cyangwa se umugore, buri wese aba afite umwanya we uwo bahuza. Nkuko tujya tubibona mu bikoresho byo mu rugo, tujya tugira isekuru, umuntu ubasha gukora isekuru cyangwa uyibaza, sinzi niba mu Kinyarwanda bavuga kubaza isekuru, munyihanganire ntabwo mbyibuka neza. Isekuru, buri sekuru uko ibingana bifite n'umuhini kugira ngo ujye gusekura bijyanye. Dufashe iyi myumbati tugafata na kariya gasekuru dukusekurisha tungurusumu mu gikoni, uzasanga agasekuru gatoya ka tungurusumu n'umuhini wako uba ari mutoya. Ubwo rero ufashe uriya muhini w'isekuru nini ukayishyira mu gasekuru gatoya, ibasha no guseka cyangwa se ikayishanyagura bikarangira. Ndetse na kariya kakahini gatoya ukajyanye mu isekuru nini isekura ubugari, imyumbati y'ubugari, nta kintu byamara. Bivuze rero ngo byanze bikunze, buri mudamu wese afite umugabo bajyanye, noneho n'umugabo wese afite umugore bajyanye. Ariko icyiza noneho ni uko ubushakashatsi bwakozwe, kuko nababwiraga muri bariya abantu twavuze, Dr. Jibe Buja Ude w'umusexologue ndetse na Pasteur Marcelo Tunasi, bigaragara neza yuko muri ubwo bushakashatsi bwagiye bukorwa, 80% hejuru ya 80% by'abadamu banezererwa ingano z'uburebure bw'inkoni y'ibyishimo by'abatware babo. Ubwo rero urumva ko ntabwo ari n'ikibazo. Uriya ikibazo ahantu ruzingiye ni umuntu wirirwa yirebera kuri filime pornographique akumva ashaka kumera nka biriya bintu areba. Urumva noneho niba umugabo avuga ati ndashaka ko inkoni y'ibyishimo yanjye iba ndende cyangwa se ibyibuha, hari imiti uzasanga ku masoko bagurisha ngo iratuma ngo uburebure bwiyongera n'ubunini bukiyongera. Ariko abantu benshi babikoresha uzasanga igihe kigera bikabahaga, ugasanga noneho bibaye nabi cyangwa se akagira uburebure n'umubyimba birenze ibikenewe n'umudamu. Ubwo rero akenshi murebe neza yuko akenshi nk'abadamu bagiye kubyara barabizi, abaganga bajya bakora icyo twita tushe, bakoresha urutoki bajya kureba kuri koridoritoris cyangwa se ku nkondo y'umura uko hameze. Urumva rero niba urutoki rubasha kwinjira rukagera mu buryo bworoshye, bivuze rero ko wihaye gusiga imiti ukagera muri santimetero 16, 16, 16 kandi iri normale ari 16, urumva ko ubasha kujya gute gutobora inkondo y'umura y'umudamu. Kandi noneho ibyishimo byatari na hariya biri, ibyishimo by'umudamu ntabwo biboneka mu gihe habaye penetrasiyo. Penetrasiyo inezeza gusa ki umugabo. Ubwo rero bivuze ngo kuko ibyishimo by'umudamu bibera hanze cyangwa se hafi yo kwinjira muri penetrasiyo, ubwo muri santimetero kugera kuva kuri 1 kugera kuri 4 ariho bya bice twabonye za grande doscene, niho biba za uretre ni hariya ziri, ndetse na clitoris muri ibyo bice hafi aho ngaho niho ibasha gukora cyangwa se niho ibyo bice byibasha kumvikana muri clitoris y'imbere ko n'inyuma ihari. Ubwo rero bivuze ngo wowe umugabo urimo kushaka kugira ngo inkoni y'ibyishimo yawe ibe ndende cyangwa ibyibuhe, hari igihe ubasha kuza kubangamira uwo muri kumwe. Abadamu babasha kuba bakunda kureba na biriya bintu, nabo uzasanga bagizifuza abagabo bafite inkoni ndende cyangwa se zibyibushye ukuntu. Ariko byanze bikunze umudamu abasha kwifuza umuntu cyangwa se bijyanye n'uko ameze nyine, kuko byanze bikunze uwo muri kumwe igihe atabangamiwe nta mpamvu yo kuvuga ngo ugiye kujya gute kuzamura uburebure cyangwa se ubunini. Ubashe kuba uzi ukuntu urakina cyangwa se urakoresha inkoni y'ibyishimo ku bice bibanza, umudamu ashobora kwishima akagera kuri bya byishimo by'induno twise orgasme. Ariko kuba uvuga ngo ufite ngo ndende ngo ubikina, icyo ngibyo nta kintu bivuze cyane. Ubwo rero nshuti zanjye, abantu umuntu wambaje kino kibazo ngo arashaka ngo niba mu byigisho jya nawe, kuko njya mvuga ibintu by'imiti bifasha, ntabwo ibyo bintu bicuruza kuko ntanabyemera ko ari byiza. Niyo mpamvu rero mu bintu nabasha kukugiraho inama cyangwa naguha, mu byo nabasha kugucururiza cyangwa se nagushakira, ntabwo ibyo birimo.
wenda gushubije n'abandi bose afite ikibazo ntabwo kingenzi ari ukujya kongera uko umeze uburebure bwa nyabwo bwiza nubwo waremanywe ufite umubyimba wa nyawo ni wa wundi ubasha kugera uri muri election mu gihe cyo gutera akabariro ibyo nibyo bizima nibyo bya nyabyo niyo mpamvu inama ya mbere nakugira kugira ngo uzagire uburebure bwa nyabwo muri time wa yene ziri hafi ya na 13 yaya 13 n'igice 14 gutyo 12 n'ibice gutyo kugira ngo bihagire nuko uburya neza twabonye ibintu bibasha kugufasha mu mavideo atambutse twabonye ko ushobora kunywa ibintu bitandukanye ya ginger jus ya watermelon ibasha kugufasha ubasha gukoresha iki kindi majisenge ubasha gufata amasezame mbese ibyo bintu nibyo ubasha gukoresha kenshi ukabasha kuba wanywa green tea kiriya cyayi cyo mu Rwanda bahinga cya green tea ibyo ngibyo ibintu ubasha kunywa karemano bidafite ubundi busembwa byagutera ibyo nibyo byiza kandi twongeye twibuke neza ko mu bushakashatsi bwakozwe nk'uko ubushize nabivuzeho mu cya gatatu cy'abagabo n'abagore bafite ibibazo mu bijyanye no gutera kawe ni ukubera imirire mibi banywa ibintu bibangiza bakajya n'ibintu bibangiza ibiyobyabwenge buriya mu bushakashatsi bwakozwe ikintu kirenze Viagra iriya Viagra bavuga ngo ifasha abagabo watermelon ndetse na ginger ni ma Viagra yari ari naturere meza kandi atabasha kwagiza umuntu ibintu byatuma uruhuka mu bwonko ntugire stress nta na pressure ibyo nibyo bintu ukeneye ntabwo kongere kandi ibyo ngiyo n'ububirya ukabirya neza byanze bifunze uzagira taye nziza yaba mu burebure yaba ari no mu bunini cyangwa kuri conference ubwo rero shuti zanjye kwirinda biruta kwivuza hajye utazarira uri gukoresha biriya bintu kereka ufite gahunda yo kuzajya wirukanka nyuma hirya no hino ubagore bandi bicuruza se cyangwa se uko baba banyweye n'ibiyobyabwenge ibyo wakora byose ntibabashaka kubyumva ariko umudamu wo mu rugo wa mukobwa ushatse avuye iriya nta n'ikintu azi ntabwo akeneye umugabo uza kubasha kumuba ya mu perifora kugera kuri korodori serisi akabasha kuba yamushanyura cyangwa se no mu mwinjiro kuri ko ya orifise vaginale ukabasha kuba wamushwanyagura ntabwo ibyo ngibyo umudamu aribyo akeneye ndetse n'umudamu ugize experience mbi mu mwezi ya mbere agishaka arwari indwara yita vaginisme vaginisme ni indwara umudamu abasha kurwara mu buryo ki penetration idashoboka mbese imyanya irafunga ku buryo mu kwinjira mu gihe cyo gutera akabariro bidakunda niyo mpamvu inshuti yanjye wa mugabo we wabasha kwitondera ibintu byo kuvuga ngo urisiga ugiye gutera akabariro kugira ngo ubashe kugira umwanya w'ibanga munini cyane cyangwa muremure cyane ibyo bintu ubasha kukwangiriza kandi ukazana zinuzwa nayo ibyo gutera akabariro kubera ko uzaba ugiye kwangiza umupariteneri wawe cyangwa se umudamu wawe ibyo ni byo bintu nabashije kubona by'ingenzi nongere mbisubiremo kugira taye ndende cyangwa se nini ntabwo ari byo binezeza umugore buri mugore wese afite ibintu bimunezeza ku myanya y'inyuma ndetse n'imyanya y'imbere ariko kugera kuri santimetero enye bivuze rero ngo uko waba ungana kose ubasha gufasha uwo mudamu ubashe kuba uzi gukina ni ngombwa rero yuko ahubwo wiga ese umudamu urabigenza ute umwanya w'ibanga Imana yaguhaye urawukoresha ute urabyiki uramukiri ibasha kugufasha naturally bitabashije kuba ari ibintu birenze bibasha kwangiza umuntu muri kumwe ese hari ikindi kibazo wambwira nyine cyangwa muri comment cyangwa se unangira uti ibi nabyo tubasha kuba twa byashoboka nawe umbwira uti umwanya w'ibanga w'umugabo inkoni y'ibyishimo indende cyangwa se nini nibyo byabyo nyandikira muri comment kuko ni ibiganiro turimo tugirana cyangwa se umbwira uti nta kintu bimaze nawe ubinyemereze ubyinyandike muri comment niba hari ikindi kintu wabasha kumbwira cyangwa kinyunganize nabwo unyandikiye muri comment niyi video hari ikintu kubwiye wishimye kora like kandi ukore n'ukora subscribe kugira ngo ukore no kukazogera kugira ngo video tukoshyiraho zige kugira ngo ubyo bwihuse ebyi giciro kwara namwe kuko nange dokopi ubundi we naho ubutaha muri video ikurikira bye.